Umva ngo agiye kujya mu buyobozi nini na tinde ejo zabaye agiye ejo gutwara ikirenze ikindi ni ugushaka uburyo uriya mugore namukuraho umwana wanjye hanyuma uriya mugore nkamushyira kuri ubuzima bwanjye nkabona gutuza Ninjye gutwara ikirenze ikindi ni ugushaka uburyo uriya mugore namukuraho umwana wanjye hanyuma uriya mugore nkamushyira kuri ubuzima bwanjye nkabona gutuza kuko hari anavu natuza wowe gerageza rero kubona uburyo wabigenza ariko sinzi ko bizashoboka siporo buretse yewe we nzakwereka ibintu uzamukorera yaranyikururiye ko buretse ngiye kumurega murege abayobozi nabo babyumva umva urwo yikururiye ntazi umuntu yikururiye buriya umva ndamubiza ibyuye umva ngiye kumurega ku buryo uyu mwana ahangaha nawe azagira ijambo akabona umunani bitabaye ibyo hano hazaga umuntu makuru mbona ibitekerezo bya kubanye byinshi byagenze ute byagenze ute se ko mbona utishimye kuva mu gitondo ari ibiryo wabyanze unezerewe we byagenze ute se mwana wa mama wungufashe burya Clementine nubwo waje hano ariko hari ibintu byinshi sinema kuganiriza uriya uko ureba Paul ahantu niwe wambwiye ngo hasi niwe wambwiye ngo nze muri iyi nzu inzu nisanga ariko ibintu bano bantu buriya buriya ndi kubona bose ari nk'abamwe bose ni indyarya bose ni indyarya ndi kureba ukuntu bene wabo bari kongera kumva ugasanga bose babifitemo politiki nanasi ubuzabigenza utariko mbona cyane cyane ari wa mukobwa wacumbikiye umutinda kuvura amaso bwacya akayagukanurira narabikubwiye nkigera ibyo urabyumva ibyo wavuze koko nibyo ni umuvura amaso bwacya akayagukanurira ni ukuri ngende ukuntu uyu muryango sinzi ukuntu kandi umaze no kungira none se uriya mwana wawe uzarwana intambara ku buryo ubona isambu y'umwana sha wumva iyo ikintu ngiye gukora nko kugira ngo ibyo yankure muri iyi nzu ntarabona isambu y'umwana wanjye ahubwo nzemera mpata agahanga oya ntabwo zahata agahanga nzemera mpata agahanga ikintu ndi gushaka ni uko uriya mwana azabanza akabona isambu ahangaha kugira ngo mpave nawe abone isambu ubu ngiye gutangira ibintu bishyashya nubwo Paul yampamagaye nkajya muri iyi nzu ariko nabwo bose ari mushiki we ari uriya mugore ari nawe bose ngiye kubarega ku buryo umva ngiye kurwana urugamba nk'urwiza none se ko ari wowe ukwihamagariye igihe nawe ugiye kumuhinduka nawe umva impamvu ngiye kumurega ikubwira ari iyi ndagira ngo uriya mwana nawe abone isambu ahangaha nasi papa we ntabwo amwemera papa we nimba amwemera ariko uri kubyumva wowe ibyo ndi kukubwira nimba papa wamwemera ariko uri kumva ko hano bari kundwanya ntabwo umwana bamuzi ariko ngiye kurwana niyo mpamvu naguhamagaye
ngiye kurwana ugamba ndamutse mpfuye ndamutse ndapfuye ukamenya ko uyu mwana avuka hanga tabizi neza ukazabimenya ukabishyira mu mutwe ukavuga ati nubwo apfuye ijambo ry'Imana twigisha gufasha abantu no kubagirira neza no gufasha ababaye byoroshye ntabwo ibintu bafitemo hano nda nubwo nari nzi ko hari ntabwo ifite agaciro kurenza umuntu nabyo ndavuga n'umuntu w'inshuti yanjye dukora nabi yimuye afite ikibazo cy'amagufwa barambwira ngo bati nutindaho n'umunsi umwe ikibazo afite kiraza kuba grave ibyiza abantu ugafatirana ukamujyana kuri bitaro bindi tumujyanyeho hanyuma ukamukurikirana rero narabikoze ndetse no kubona mbona misenza nuko nagerageje gushaka famiye kaza mama wa kaza kamubaho hanyuma nanjye nkabona kuza rwose bitagira ngo ntago nzongera gusubira kubera ko mama we yaje agiye kumukurikirana kandi ibyo mubwira mu kwishima nakusongera gusubirayo oya ntago nzasubirayo ntago nzasubirayo sevure se wambabariye tutarutangiye no kwera twabariye ndagukunda kuki nawe ni mukunda mwiza nawe imbere waje ndagukunda shiri Uziko nari narahombye ubundi kuki nawe nawe kera koko biragaragara ko ari nari ngeri mu buzima bwanjye sembe ahatuzuye sauzuye kuzuza mbeho ubuzima bwiza sembe ahatuzo ni ntungu utangiye kugira ariko sembe urakoze kumbabarira nsonongere rwose pe nari maze igihe ndasinziriye ntakabwo numva ko ushobora kuba uri no kumbeshya yashije ntabwo nakubeshya ariko shahaye mwara ku mutima kweya mashi byiza cyane none se shahaye mwara umeze ute meze neza kandi urakoye no kugenda umwana neza cyane niba urakoye niba kugukunda cyane kabisa ariko ikintu kinshimije cyane shiri umutima ufite gucuruka vuba pe biragaragara ko uzubaka muraho nk'uko mubizi nitwa Paul muraho neza nanjye uko mubizi nitwa Mbatiyane
rero itwaye tuje kubabwira ko ifilime nkuko benshi bidusabye ngo tujye tuyinyuzaho kabiri twasanze koko icyubahiro nako ikifuzo cy'umufana ari itegeko tujye kujya tuyinyuzaho kabiri mu gitondo na nimugoroba nukuwa ngo abenshi bateye comment batubwira ati imbere twaramo duhi bice bibiri none byagenze gute ko ngo duhi igice kimwe ubwo natwe twabitekereje mutubona ko uko ari byiza ubwo rero gahunda twishyize hano kubabwira ko mutagomba gucikanwa mwese mujye mureba filimu yitondeza yijyana nimugoroba n'umuntu bazi we yireba akaba atakireba umushishikarizi batubwira ati ba bantu baragarutse kabiri rwose mu gitondo na nimugoroba izajya ibagera rwose ku masa neza turabakunda cyane bye ibihe byiza imana ibane namwe.